nje kukubwira ngo Imana Imana yaremye amaso iracyareba, Imana yaremye amaboko iracyakora, Imana ifite ubushobozi, ifite n'ubutware. Iyatabaye Hana yari afite ikigeragezo cyo kutagira umwana, nawe izagutabara. Bicatse kuvuga ngo ibigeragezo byose bifite ibisubizo. Mukomeze mutitirize kandi mubane n'Imana. Ntabwo yatabaye abakera ngo twebwe twihorere, na n'iyi saha Imana iracyatabara. Izina rya Yesu Kristo, amahoro y'Imana nabe muri mwe. Turabakunda cyane kandi n'Imana irabakunda. Ku mazina yanjye nitwa Mukesha Imana Emerita, nzwi ku izina rya Mama Charlene. Ndabashimiye kandi n'Imana ndayishimiye. Abantu mwese mukunda ijambo ry'Imana, Imana ibahe umugisha. Hanyuma rero Imana ishimwe kuko yaduhaye uyu munsi, kandi Imana ishimwe kuko yaduhaye uyu mwanya. Tugiye kureba ijambo ry'Imana mu gitabo cya Samweli cya mbere, ibice byaho bibiri. Turasoma amagambo menshi ariko intego y'ijambo ndi buyibabwire, ariko dusome Samweli, igitabo cya mbere cya Samweli, ibice bibiri, umurongo wa mbere. Ni amagambo yabwiwe yavuzwe n'umubyeyi Hana ubwo yari amaze kubona umwana w'umuhungu. Ngo maze Hana arasenga ati, umutima wanjye wishimira Uwiteka, ihembe ryanjye rishyirizwe hejuru n'Uwiteka, akanwa kanjye kagukiye ku banzi banjye, akanwa kanjye kagukiye ku banzi banjye, kuko nejejwe n'agakiza kawe. Nta wera nk'Uwiteka, kuko nta yindi Mana itari wowe, kandi nta gitare kimeze nk'Imana yacu. Ntimukongere kuvuga iby'ubwibone bikabije bityo, ntimukabe abanyagasuzuguro mu byo muvuga, kuko Uwiteka ari Mana izi byose, kandi ari yo imenya urugero rw'ibyo abantu bakora. Imiheto y'intwari iravunitse, kandi abasitaye bakenyerana imbaraga, abari abakungu baraca ishuro, kandi abari abashonji baradamaraye, ndetse uwari ingumba yabyaye karindwi, kandi uwabyaye benshi aracebye. Uwiteka arica agakiza, ashyira ikuzimu kandi agakurayo. Uwiteka arakenesha agakenura, acisha bugufi agashyira hejuru. Ndashaka kukubwira cyane ngo tuvuge kuri uyu murongo, uyu murongo wa karindwi. Uwiteka arakenesha agakenura, acisha bugufi agashyira no hejuru. Hanyuma nashakaga kukubwira ngo urusheho kwizera Imana no kuyiringira, kuko muri iyo byose niho biri. Imana nishimwe. Aya magambo yavuzwe n'umubyeyi witwaga Hana. Ibigeragezo biragwira ni byinshi, sinavuga ngo ari ikigeragezo gikomeye n'icyoroshye. Buri wese ikigeragezo cye niwe wumva uburemere bwacyo. Uwabuze ibyo kurya akubwira ko inzara ari cyo kigeragezo gikomeye kurusha ikindi, kuko yashonje. Uwagize ikigeragezo cyo kubyara apfusha arakubwira ati birakomeye kandi biba bikomeye, ariko n'uwabyaye benshi akabura ikintu abaha bakamuririra mu maso, bose baba bafite amarira. Hanyuma ariko nashakaga kukubwira ngo ibigeragezo byose biriho. Nashakaga kukubwira ngo wizere Imana, kuko muri iyo byose niho biri. Hana yahuye n'ikigeragezo cyo kubura umwana. Hanyuma ngo yari afite mukeba we witwaga Penina. Muri uru rugendo no mu bigeragezo no muri ubu buzima, abantu bitwa ba Penina bajya babasha kubaho. Bamwe bakwishima hejuru, bakagucyurira ukuntu bo bacuruje bigakunda, bakakubwira ukuntu bo bize bikemera, bakakwishima hejuru ukuntu bashatse bakabona, ukuntu bateye bikamera, ukuntu bahiriwe. Ba Penina mu buzima bw'umuntu bagenda babaho, babaho mu nsengero, babaho mukorera. Penina uramuzi, kuko buri wese agira Penina we.
agira ikigeragezo rero cyo kutabyara ariko ngo agira mukeba we wabyaye hanyuma ngo akajya mukina ku mubyimba iteka uko mukebutse yatambuka akamusuzuguza abo yabyaye hanyuma rero nubwo Hana yari afite umugabo umukunda Erukani ntago yagiraga umunezero wuzuye kubera yuko nta mwana yagiraga ngo Hana senga Imana senga Imana senga Imana ngo agera mu rwego rwo kujya ajya imbere y'Imana akajya azunguza iminwa yonyine ngo kugeza ubwo umutambyi yigeze ngo amubona arimo arasenga aramubwira ati wa mugore uzageza hehe ku gusinda uzageza hehe gusinda wenaga ngo yamaze gusinda ariko ngo arangije asubiza neza umutambyi aramubwira ati ntago ari uko nasinze ntago nasinze nkuko byibwira ahubwo no mubabare wo mu mutima wanjye hanyuma ngo umutambyi aramusubiza ngo witeka guhe iki mutima wawe wifuza hanyuma igihe kimwe rero ngo Imana iza kumuha umwana imuha umwana w'umuhungu ngo Imana imaze kumuha umwana w'umuhungu aya magambo yavuzwe na Hana amaze kubona igisubizo cy'umwana aravuga ngo Uwiteka ndagushimye kuko ihembe ryanjye ryujuje iki amavuta arongera aravuga ati Uwiteka ndagushimye kuko wari ingumba bya yekarindwi nuko umwana umwe abavuyemo barindwi wari ingumba bya yekarindwi ariko wabyaye atangiye mbese ni nko kumirwa yaravuze arangije aravuga ati Uwiteka we atujye ukura umukene we kuri umukuntu umutindi mu mukungugu ngo ukamwicazanya n'iki ukamwicaza ku ntebe y'icyubahiro ngo kandi kuko iyo ntebe ibiziritse ku ngoma yawe arangije aravuga ngo Uwiteka arica agakiza ngo akura umuntu hasi kucyava akamwicazanya n'iki n'ibikoma ngo avuga amagambo menshi kandi meza ngo yo gushimira Uwiteka hanyuma avuze ukuntu Uwiteka akenura akanakenesha avuga ukuntu Uwiteka yangushyira hasi akagushyira hejuru ubwo ni nko kuvuga ngo Uwiteka yakugenza uko ashaka ariko aya masaha ndashaka kukubwira ngo Imana mwamenyanye muri yo niho hari byose utazibwira ko Imana itanga abana hanyuma ikabura ikibareresha utazibwira ko Imana itanga minerivare hanyuma ikimana ubwenge utazibwira yuko Imana ishobora gutanga igishoro ikimana abakiriye utazibwira yuko Imana ishobora kuguha inkwano ngo ujye guka umugore ngo izakwima ibyo kumutunga ndashaka kukubwira ngo Imana ifite byose muri iyo byose niho biri ni Imana itanga ikibanza kandi ikanakubakira Imana nishimwe cyane. Ni Imana ifite byose nagira ngo nkubwire ngo utazanibwira ngo ni Imana ishobora kugwa amanota meza kuri diplome yawe ngo hanyuma izananirwe kujya kugushakira akazi. Abantu muriho mu buzima mumeze nk'aho mwabohoye Imana mwana yibabariye. Wibabarira Imana ifite ubushobozi n'ubutware bwose. Imana yacu yinjira idakomanze kandi Imana ntijya inegosiya n'abantu n'ibintu. Ikintu cyose yategetse cyose kirakunda kandi iby'Imana yavuze nta muntu yivuguruza. Uyu mubyeyi Hana yajyaga akinwa ku mubyimba n'uwitwa Penina ariko ngo akajyazana amaganya ye n'agahinda akabisuka imbere y'Uwiteka. Hanyuma ngo yari yarahigiye Uwiteka umuhigo yari yarabwiye Uwiteka tuwiteka umunsi uzampa umwana ngo nzamujyana mu nzu yawe yiberemo ibihe byose ni ukuri ngo amaze kubona amaze kubyara umwana ngo yagiye guhigura umuhigo ngo arangije ashyira umwana Uwiteka amujyana mu nzu y'Uwiteka kugira ngo azakorere Imana ibihe byose hanyuma nagira ngo nkubwire ngo ntuzongere gupfobya Imana ntuzongere Muzongere kubona ko amaboko y'Imana ari magufi. Nashakaga kukubwira ngo wowe shitani yateje kwiheba no kwigunga. Nje kukubwira ngo Imana, Imana yaremye amaso iracyareba, Imana yaremye amaboko iracyakora, Imana, Imana ifite ubushobozi, ifite n'ubutwa. Iyatabaye Hana
yari afite ikigeragezo ko cyo kutagira umwana nawe izagutabara bicatse kuvuga ngo ibigeragezo byose bifite ibisubizo mukomeze mutitirize kandi mubane n'Imana ntago yatabaye abakera ngo twebwe twihorere na niyi saha Imana iracyatabara kandi ntukabohora Imana Imana ikora ibintu byose binyuranye n'ibitekerezo by'abantu kuko Imana ifite ubushobozi bw'ibintu bifite ubushobozi ifite n'ububasha bw'ibintu bifite ububasha ni Imana ivuga ni hagira uyivuguruza ni Imana ihaguruka ni hagira uyikoma imbere ni Imana wikigirira nabi wihangayika wibabara wiyikuraho icyizere ongera ugirira Imana icyizere iyatabaye abantu tujya twumva bakera batobanjirije igatabara n'abandi bariho harimo natwe yatabaye n'abandi uzumva ubuhamya bwa na nubira cyafite imbaraga zo kugira gute zo gutabara nagira ngo nkubwire ngo Imana muri yo harimo byose yego burya Imana ikugira umugabo yari izi ko inshingano z'abagabo zazishobora nkukihebe Imana yakugize umugabo izagushoboza gukomeza kuba umugore Imana yaguhaye gutwita ni ukuri kose zaguha no kubyara kandi yaguhaye kubyara izaguha guheka iyiguhaye guheka izaguha no kurera Imana yakuzanye mu isi izi ko ugomba kuzabona ibigutungira muri iyi si iyi ni Imana iremende ikamenya ko no munda haryamo ibiryo Imana izi ibintu byose kandi ishobora ibintu byose mugirire Imana icyizere kandi muyikunde mumenye ko Imana hari yo mu byose ni Imana ishobora kwimana imvura yanayitange kubikangwa isi Imana yakimana ya amazi inzuzi n'ibiyaga byose n'imigezi n'inyanja byose bigakamira rimwe kandi ishatse yagira gutera yakuzuza inzuzi zikuzura naho dutuye hakuzura ni Imana ifite byose ni Imana yaremye umucyo irema n'umwijima kandi muri ibyo bintu byose Imana yaremye nta muntu wigeze ayifasha kurema ni nayo mpamvu icyo yitumye igira icyo iyo yitumye ikintu kugikora iragikora kuko nta muntu ugivuguruza imigambi y'Imana ni wongere ugirire Imana icyizere kandi ujye wicara umenye ko Imana byose igize gute irabishoboye gasanga umuntu aricaye Imana yamuhaye ashere ngo azakora ubukwe da yarangiza kwiheba ngo amajyambere ibaze ngo amajyambere azabahe koko dore ndi ifubye ndi umukene noneho na corona yateyemo akagira ubwoba bw'iki akagira ubwoba bw'amabase n'amavarisi ubusa ari agaciro kwibase n'ivarisi n'agaciro ka sherifiyasi Imana yaguhaye icyari gikomeye ni iki iyaguhaye umugore umugabo ngo mugiye gukora ubukwe ni ukuri izana gupangira ibizakenerwa byose mu bukwe iyaguhaye umukobwa izaguha n'inkwana ndetse iguhe n'ibindi byose kandi iyakugize umugabo izaguha kuba umugabo yakugize umugore izagushoboza kuba umugore Imana izakomeza ikurikirana ubuzima bwawe ukomeze uyigirire icyizere ntabwo ari bwo bwa mbere yabikoze si bwo bwa mbere yabivuze Imana yacu si Imana y'amagambo ahubwo ni Imana y'imirimo Imana nihabwe icyubahiro Imana yasekeje umubyeyi witwa Hana Imana yagiye isetsa abakozi b'Imana mu byiciro bitandukanye yabarwaniriye intambara Imana yambukije Abisiraheli ikabavana mu Egiputa ikabambukinyitsa inyanja igakama bagatambuka humutse Imana yabarwanyirije ababisha babo ngaho amahanga yaragose Abisiraheli Abimeleki amahanga yaragose Abisiraheli abahivi amahanga yari abagose abayebusi Imana ariko ngo irabarwanya kuko yari yababwiye igihugu cy'i Kanani irabarwanirira kandi bageza mu gihugu nk'uko yabibabwiye Imana yagiye ikora imirimo yayo ikomeye kandi itangaje na niyi saha Imana iracyakora nagira ngo nkubwire ngo muri yo niho hari byose ubushuti washakaga ku bantu ubugabanye aho gushakisha ubushuti ku Mana kandi kuba wumva yuko imbaraga zawe wari kuzirwanirira ubihagarika ahubwo urwanirirwe n'amaboko y'Imana Imana yanejeje hano akaririmbiye indirimbo akavuga aya magambo angana gutya ari kwishimira Uwiteka ni Imana itaramufungiyeho amafere nawe izagutabara hanyuma ndifuza ko dusenga hanyuma Imana yariri kukubwira muri iri jambo ngo ngera uyigirire icyizere iracyatabara kandi iracyakora Imana yagira ngo ikubwire ngo ni wongere uyigirire icyizere kubera yuko igifite ubushobozi ndetse n'ububasha uve mu bwihebe kandi uve mu bwigunge burya Imana yakumenye utarayimenya ntago yareka
kukumenya ubu ngubu wanayimenye. Imana yagukoreye utaratangira kuyikorera, ubu ntago yakureka ari nabwo watangiye kuyikorera. Imana yakurinze uri umunyabyaha, ntago yabura kukugirira neza ubu watangiye kuyisenga. Imana iracyagukunda kandi kwitayeho. Reka dusenge hanyuma tubwire Imana muri aka kanya. Ubwira Imana ngo nagutakarije icyizere, uti namaze kwiga maze kurangiza haha, uti hanyuma mbona yuko utazabasha kunshakira akazi. Bwira Imana uti wampaye imenerivane nsigara mfite ubwoba bwo kuzabona diplome. Bwira Imana uti wampaye umugore nsigarana ubwoba bwo kuzamutunga. Bwira Imana uti wampaye abana nabyaye abahungu n'abakobwa barakura, warabampaye ariko sinagira icyizere cy'uko uzanabandindira ukabamera agakiza ukabakura mu byaha. Bwira Imana uti wampaye akazi ariko mbafite ubwoba mvuga ngo bazanyira kana, uti kukugirira icyizere cy'uko nanakugumaho byarananiye. Bwira Imana muri aka kanya ngo imbaraga zawe n'imbabazi zawe narazipfobeje. Yibwire ngo narirwaniriye mbunze imitima kandi utarigeze untererana. Bwira Imana uti wandindiye mu muryango udakijijwe urandinda, undinda kuba gukorera ibigirwamana, undinda kuba umugirwa wa munyabingi n'amahembe, sinabiha agaciro utari kuba ubungubu nongeye kukugarurira icyizere. Bwira Imana uti mbabarira sinari nyikwizeye, narinzi ko ibyo ushoboye ari bikeye ibindi bikakunanira, narinzi ko ibyo ushoboye ari ibikomeye byoroshye utabibasha. Bwira Imana ngo nkugaruriye icyizere muri aka kanya, ngeruye garuriye icyizere dusenge. Imana ifite ubutwari ndetse n'ubushobozi, Imana ifite imbaraga zitarondoreka. Abana bawe baguciriye bugufi, wongeye kubibutsa kuri Imana isohoza amasezerano, kandi ubibukije kuri Imana itabara abantu bose bagutitirije. Muri aka kanya ndasengeye abantu bawe bagutakarije icyizere, nibongere bigire bakugirire icyizere, bongere bakugire mu imbaraga, kandi bamenye ko Imana yabahamagaye ari yo kwizerwa no kwiringirwa. Nibongere biyongere mu imbaraga y'ubutwari, bongere bagusobanukirwa kandi bakumenye iby'ubushobozi n'ububasha n'icyubahiro by'u bigota imitima yabo, ubakure mu bwihebe no mu buhenebere no mu kwiheba no kwigunga, ahubwo bongere bagirire Uwiteka icyizere, wongere usubukure amasezerano mwagiranye, kandi nawe wongere ubarambureho ikiganza cy'umugisha. Urakoze ndagushimye Uwiteka, cyubahiro n'ikibi cyawe ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Hanyuma Imana nibaha umugisha. Nimero zanjye ni 07 8 5 4 2 6 6 8. Bifurije amahirwe masa.